Ese mwana, nese ubu tugiye gutangirira he? Nanjye busumba ahantu tugiye gutangirira, ubu niwe ugiye kumpa igisubizo. Ah, reka nkubaze. Se buriya ndi bwaze kukubaza nkoresheje rya zina ryawe, ngo rimwe rya rindi ngo bakwita ngo bikariso na bibogisi? Oya, ririya buriretse. Eh? Ririya buriretse ni irya content iri ku ruhande. Eh, njyewe numvaga ariko ariryo naheraho nkarikubaza. Oya. Noneho reka tuganire kuri wa mukobwa wo muri Moriogisi. Eh, twaganira. Eh, reka tuganire, nta kibazo. Reka tuganire, nta kibazo. Ese buriya uriya mukobwa wibona ute kuba yaravuye muri Moriogisi? Buriya rero njyewe nkeka ko buriya kubera ririya tandukana rya bariya bantu ryateye na bose kugenda bacicikanamo. Ese mwana, Intuza buriya rya Moriogisi gucicikana kwabo ryagiye bizabageza kuki? Sha, ndabona bari kwisenyura, ntabwo biriya bintu bizabahira tu, biriya bintu bizatuma bazima tu kabisa. Mbese bariya bana barakunzwe muri iriya kipe, mbese mba bari bakunzwe bagatangira kwicacanamo. Reba Dani yari akunzwe, akivamo ikipe ihita isibanwa nyine, tugenda icika amazi. Noneho uriya n'uriya mukobwa ari kuvamo, uriya mukobwa kandi buriya ni umufana wuzuye papa, urabyumva ute se buriya? Abantu baramukundaga, nicyo kintu mbasha kuba nzi. Abantu kuba baramukundaga, iriya timu bayikundiraga bariya bana yo kugenda bayivamo barabakundaga. Nanjye naramukundaga. Nanjye buno ndabafana, nanjye nkurikiyemo bariya bana ndabafana tu, ndabafana ariko ndi kugenda mbatakariza icyizere kuko bari kugenda bacika amazi. Ariko reka tugaruke kuri iriya, buriya se reka turamwita manager. Turamwita manager. Manager ashobora kuba afata bariya bana nabi. Manager ashobora kuba afata bariya bana nabi, kuko niba se abana baba bashaka kwigendera izabo, urumva bimeze ute? Kuki buri mwana wese aba ashaka kujya ukwe? Nanjye ntumbaze kabisa. Byose biterwa nawe. Njyewe mbona manager wabo natazi, wabonye ko yacana, ariko muri iriya minsi yari yarabuze, nubwo twagiye kubona iragarutse. Yari yarabuze, ariko mu kanya nagiye kubona iragarutse. Murabura abo bantu bajye no kubafollowinga, bariya bana nabo barashaka kuzamuka, urabura abo bantu babwire barabura, dore ko unakunda uriya mukobwa. Harya yitwa nde? Yitwa nde ngo tubabwire? Yitwa Debora man, Debora Moriox. Usearchinge Danidora urebe, usearchinge n'abandi bapeti bo muri Moriox bro, ugende ureba ibintu bakora, ibintu byabo birakunzwe man. Njyewe nkeka ko manager wabo abarya. Nanjye mbona biriya bintu se ubwo urumva, njyewe mbona wagira ngo ibyo abasha kubagurira ari amakayi, ibintu bijyanye n'amakayi n'inkweto. N'inkweto, ibintu bajyana kwiga nyine tu, ibindi byose ubundi njyewe nkeka ko Mbese mu mafaranga arabarya, kuko ntabwo baba bambaye neza nk'uko bisabwa, kandi baba bafite amafaranga, ndabizi uriya mugabo aba ayafite. Amafaranga yo baba bayafite, kuko iriya ni ikipe erega iri hejuru, kandi ibaze channel ifite miliyoni na n'ibihumbi 400, se ubwo urumva ari yoroshye? Kandi bakaba bayamuha kubera bari abana. Bariya bana nibo batuma bayabaha. Bariya bana rero buriya nuko utabazi, bagiye muri Armenia bro, bagiye muri Ndabizi Armenia. yuko buriye indege, kandi njye sinari nayurira, ariko ntawamenya, mu minsi iri imbere nayurira. Umuntu yayurira da. Ntawamenya aho bishya bijya, nanjye ejo bundi nayurira, kandi cyane ko muri gihe harimo yuko nzurira indege kandi paka nyurira. Aba bantu badufashe. Bariya bantu badufashe kabisa, tujye natwe tujye twakurira indege. Ahubwo mujye ngo kuri channel ngo mu mufollowinge. Bayita Banyita Bikariso na Bogisa papa kuri TikTok, mugende muyisearchinge munkandire follow. Ni sawa, ni neza, ntaribi. Hagarika.